Mbanje kubasuhuza mwese, murakoze abakunda kudutega amatwi. Nagira ngo mbwire Buriya kuvuguruzanya bibaho, kandi nibyo mu banyamakuru biravuga, tugomba kuvuguruzanya. Ubwo rero wenda kuba ari uwo muri Burkina Faso byo ni sawa, ariko kuba mwaramubonye ari umufiancé wa Vestina, buriya hari n'ibintu biba bidakwiye kugereka kuri social media. Wenda nimba Vestina yarabyifuje, ukaba wamubwira ati: "Ese Vesti, wenda ngo ukoreho inkuru, ese wampaye amakuru? Ese niwe waguhaye amakuru?" Ku buryo yaguhereza amakuru y'umufiancé we. Njye numva yuko umuntu wese agira ubuzima bwe bwihariye mu buzima bwa buri munsi. Ntago yari kujya kuguhereza amakuru kandi nawe bwe, nawe fiancé we ntamuzi neza birenze. Ni nk'amakuru, ni nk'igice, kuko iyo utarabana n'umuntu hari imitungo aba atari yakwereka. Inshuti yanjye rero, rwose ni ukuri, wenda ntabwo nshatse kugira ngo nkubihirize inkuru, ariko ibyo muvuga namwe akenshi usanga aba atari byo. Rero abantu bakunda ni ibintu by'amabeshya, abantu barabikunda cyane. Abantu barakurebye, baragukurikiye ari benshi cyane byatari. Ariko buriya rero no kuvugisha ukuri wenda ni byiza, ni ukuri. Wenda kwicara ugakora nko ku musitari runaka, ushaka views, ushaka kurebwa, ukavuga n'ibintu bitari byo n'ibitazigera bibaho, ntabwo ari byiza nyine. Ugomba gukora inkuru, yego inkuru yawe irarebwa kuko uri kubeshya, ariko ijambo nyamukuru ni uko njye ntago mbyemera. Ibyo wavuze byose hano njye ntago mbyemeye, kuko buriya hari amakuru umuntu aba afite afatika y'umwihariko. Ubwo rero ntabwo ari byiza bariya kuvuga ku musitari ugashaka kubeshya kugira ngo abantu bagukurikire. Yego ni umukire, ntabwo yapfa gutwarwa n'umuntu ubenetse wese, ariko kandi Vestina ni umwana, ni umukristo, arasenga. Ntabwo kumuvugaho ngo yashatswe n'umukire ntabwo bishatse kuvuga ko Vestina ari umupagani ku buryo yajya kureba amafaranga. Oya, ntabwo amafaranga ariyo yubaka urugo, nshuti yanjye. Burya urugo rwubaka no guca bugufi. Kandi Vestina, iyi videwo nunayireba reka nkubwire ikintu cya mbere kizubaka urugo rwawe. Urugo rwawe ruzubakwa na merci na pardon, nibyo bizubaka urugo rwawe, no guca bugufi. Burya urugo ni uguca bugufi, ni ukumvikana n'umutware. Ndetse kubera yuko buriya abagabo bo ni abantu baba barahawe ubutware gutegeka. Uri umusitari pe, ndabyumva, ni sawa, ariko burya urugo ni ikintu gikomeye, gihambaye. Ba data na ba mama babinyuzemo, ariko iyo mwicaye mukaganira akubwira yuko urugo ari uguca bugufi. Ubwo rero rwose abasitari murashakishwa, bakabakoraho inkuru zimeze ukuntu, bababeshyera. Hari abababeshyera, hari ababavuga iby'ukuri, ariko njye hari ibintu ntajya nemera. Buriya hari ibintu ntajya nemera. Nk'urugero, hari inkuru bigeze bavuga kuri Gahongayire Aline, kandi iyo nkuru bamuvuzeho ntago yariyo. Ubwo rero mujye mwitonda. Buriya gupfa kwandika inkuru, ukapfa kuvuga ku muntu utazi ukuri, mutaraganiriye, ntabwo ari byiza. Nimba ukoze inkuru, ukora inkuru y'ukuri, ivuga ukuri. Wishaka kugira ngo wenda ubone views, yego views nyinshi uzazi.